Bahaye ikaze mwese bene data uyu munsi wa none wo kuwa kane itariki ya 9 z'ukwa 11 2023 hano kuri PGTV hamwe nanjye Jose Irumva. Ijambo ry'umunsi tugiye kurebera hamwe ni ijambo ritubwira ibyerekeranye n'impuguro Pawulo yahaye abantu b'Imana abakristo bo mu gihugu cyo muri Efeso. Igihe Pawulo yari intumwa y'Imana, Imana yaramukoresheje mu buryo bwinshi cyane. Imana yamukoresheje mu kwandika, akajya yandikira amatorero atandukanye. Uyu munsi wa none rero tugiye kureba imwe mu mabaruwa mu nzandiko Pawulo yandikiye Abanyefeso. Turabisanga hano muri igitabo cy'Abefeso ibice 4. Tugiye kureba gusa amagambo ahera ku murongo wa mbere, n'ubundi turanyuramo twihute tugeze ku murongo wa 32, ariko ni incamake ntabwo mbatinza. Mbere y'uko dutangira tugiye gusenga Imana nk'uko dusanzwe tubigenza abo tubana hano kuri PGTV TV. Dusenga Imana maze idufashe, umwuka wayo aze aba ari we atwigisha, kuko umwuka w'Imana niwe mufasha twahawe, niwe mwigisha, niwe utwigisha urebye. Ntafite umwuka w'Imana ntacyo nashobora, kuko Yesu Kristo yaravuze ati ngiye mu ijuru, ariko mbasigiye umufasha uzabafasha mu kumvugira, mukavuga mushize amanga, akabigisha, akabaganiriza, akabana namwe, ntimuri imfubyi. Uwo ni we mwuka wera mvuga tugiye gusaba ngo abane natwe. Turamutumira, arahari, turamufite, ariko hari igihe tumwibagirwa tukamushyira ku ruhande, tugakoresha imibiri yacu, tugakoresha ubwenge bwacu, tukavuga tuti twarize, tuzi ijambo, tuzi gusoma, tuzi kurisesengura, ariko ntabwo ari ukuri. Reka rero twicishije bugufi dusaba umwuka w'Imana aze aba ari we utuyobora, twemere tumureke yivugire. Njyewe Jose hano ndaba mikoro, maze umwuka w'Imana yivugire, aba ari utuganiriza. Nawe kandi dusenge tuvuge tuti reka umwuka w'Imana aba ari we utuvuge, utuganiriza muri aya magambo Pawulo yahugurishije cyangwa se yanditse ahugura amatorero yo muri Efeso. Reka dusenge bene data. Mana, turagushimye cyane kuko ni ijambo ryawe wahumetse, nubwo ryanditswe na Pawulo ariko wamuhumekeyemo. Niko Bibiliya itubwira yuko ijambo ryose ryahumetswe n'Imana kandi riza rifite imbaraga n'ubugi bwo guhindura umwana w'umuntu. Natwe rero dutumiye umwuka wawe, tumuhaye karibu kuri iki kiganiro cy'ijambo ry'umunsi, kugira ngo bari utuyobora. Byose mbisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu, amena. Mwese bene data ndabakiriyeho muri hose, mu duce twose tw'impande z'isi. Kubumva ikinyarwanda mwese ndabakiriye mu izina rya Yesu, kandi ndanabasuhuje mwese, ndambuye ikiganza mbasuhuza. Niba hari umuntu wadusuye hano kuri iyi PGTV nawe akaba ari mushya hano atarahasanzwe, ndamwakiriye kandi ndamushuhuje mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Tubane rero hano kuri iyi platform Imana yampaye kugira ngo mvugireho ijambo, mvugire ijambo ry'umunsi, twese turyumve. Ubu ni uburyo bwiza cyane, bijya binezeza cyane kubona Imana yaraduhaye uburyo bwo kugira ngo dufatanye ibi byo kurya by'ubugingo. Ni igitangaza. Aho uri muri Amerika uri kuryumva, wowe mwene data ujya unsengera, ndabigushimiye. Imana ikugirire neza. Nawe mwene data uri muri Australia ukawumvira ijambo, Imana ikumpera umugisha. Aho uri muri UK, Imana iguha umugisha. Aho uri muri Afurika, aho uri mu Bubiligi, mfiteyo abakunzi. Aho uri mu Buholandi, Imana ikumpera umugisha. Aho uri aho ngaho mu Bufaransa, Imana iguha umugisha. Aho uri aho ngaho muri Afurika, muri Malawi, bafite inshuti zijya zinyandikira zinkomeza. Imana ibagirire neza bene data. Mwese abo turi kumwe, aho muri hose mu mpande zose z'isi, ukawumva ikinyarwanda, wumva iyi message, ndakubwiye ni Imana ikumpera umugisha. Ndabashimira amasengesho yanyu. No mu mpande zose zo mu duce two muri West Africa, mpafite inshuti bene data dukonegita mu Rwanda. Aho hose turi itorero rimwe, tugiye kumva amagambo meza cyane agufasha uyu munsi wa none. Reka rero dukomeze
mwese bene data ho muri Canada ntabwo mbibagiwe. Imana ibagirire neza, murahari ndabizi, ababyeyi banjye bagiye bankomeza muri Yesu n'abavandimwe banjye. Imana itugirire neza, ni benshi cyane. Hari inshuti zanjye twabanye bari mu Burundi, hari abo twakoranye baryo, hari abantu rwose nzi nabo dufatanya. Imana ni nziza cyane, isi yose twafite umuryango. Imana itugirire neza bene data, reka ne kubarondogorera, ndumva natangiye kuryoherwa. Dukomeze rero tugirane ubumwe. Amagambo tugiye kureba nongere mbibutse ko ari impuguro z'intumwa Pawulo. Pawulo ubwe yari intumwa y'Imana, yahuguje abakristo muri Efeso. Yaratangiye ababwira ati mwebwe ndashaka kubahugurira kugira ngo mugire ubumwe bwo kwizera. Abakristo bo muri Efeso bari babuze ubumwe. Natwe uyu munsi wa none usanga nta bumwe. Iyo uvuze uti mwene data uri aha n'aha, uravuga uti ese nuriya nawe ni mwene data. Dukwiye kugirana ubumwe. Icyo kintu cyo gushyiraho akabazo kigomba kuvaho uyu munsi wa none. Pawulo yakomeje arababwira ati mugende uko bikwiriye ibyo mwahamagariwe, cyane cyane mwicisha bugufi, mufite ubugwaneza bwose, mwihanganirana mu rukundo. Aya ni amagambo yabahuguje. Arakomeza arababwira ati mukwiye kumenya abo muri bo, mukwiye kumenya identite yanyu, mukwiye kumenya ko muri abakristo, mukwiye kumenya ko muri abantu b'Imana, ko muri umwe, noneho bigatuma mugenda mwiyambura ibinyoma. Hari ibinyoma mugifite, niko yababwiraga. Ati umuntu wese avugana ukuri na mugenzi we, kuko muri iyi ngingo za bagenzi banyu harakirimo ibinyoma muri iryo torero hagati mu bana b'Imana, bakibagirwa ko ari ingingo zimwe bahura bakaryariyana bahura bakabeshyana. Umwuka w'Imana yayoboye Pawulo, arabandikira nk'aho yari ahari, nk'aho yari abarimo, ariko ni umwuka w'Imana, kuko ijambo ry'Imana ni nk'inkota ityaye. Kandi iyo dufite umwuka w'Imana atwereka iby'abandi. Umwuka w'Imana arerekana, umwuka w'Imana arahishura. Yajyaga ahishurira Pawulo ati dore uko bameze. Abefeso reba barabeshyanya, bavuga ibinyoma, bandikire, bibagiwe ko ari ingingo z'umwe n'undi, bandikire ubahugure. Yarabikoze rero. Turakomeza turebe impuguro za Pawulo ku banyefeso. Yarakomeje arababwira ati nimuramuka murakaye ntimugakore icyaha, kuko hari igihe abantu barakara. Ni ibintu bisanzwe kurakara. Ushobora no kuba uri mu nama n'abandi, uburakari bugahaguruka. Ushobora kuba uri iwawe mu rugo ntiwumvikane n'uwo mubana ukarakara. Icyo ni ikintu tujya tubona mu buzima bwacu, kuko twambaye umubiri, ntabwo turi abatagatifu, ntabwo turi abamarayika, tujya turakara. Yarababwiye ati ku murongo wa 26 uze kuhareba ibice 4 muri Efeso. Arababwira ati nimurakara ntimugakora icyaha. Ati kandi izuba ntirikarenge mukirakaye. Pawulo yarakomeje arabahugura, arababwira ati ntimukabererekere Satani ngo yinjire mu bugingo bwanyu. Hari ukuntu abantu b'Imana tujya duha akanzu Satani akinjira mu rugo rwacu, akinjira mu bugingo bwacu, akinjira ku kazi hahandi uri umuntu w'Imana, akinjira mu itorero, akinjira mu baturanyi, akinjira iwawe wowe ubwawe, ukamuha umwanya, ugasanga urarakaye, ugasanga ugize intonganya, ugasanga uranganye, ugasanga ubaye mubi. Ariko yarabaguye ati ntimukabererekere Satani, ntimukamuha akanzu, ntimukamuha umwanya kugira ngo Satani yinjire mu bugingo bwanyu. Niko yabahuguye. Arakomeza arababwira muri iyi baruwa yabandikiye, aravuga ati niba muri mwebwe hari umuntu wiba, mva nawe tekereza ko umwuka wera yamweretse ko muri bo hari umuntu wiba, hari wabibaga kandi ari abantu b'Imana pe. Akiba wenda amaturo, Imana imbabarire kuvuga gutyo, akiba wenda amaturo, akora mu biro, wenda ari umukontabure, akibisha impapuro, ari umwefirimiere se cyangwa umudogiteri, akagira aricyo agatwara imiti, agapaki k'ibinini akiseriva. Ibyo ni urugero gusa, ntanze simvuze ko biriho. No mu bantu b'Imana uyu munsi wa none abantu biba,
it's a shame, birababaje cyane. Ariko aravuga ati uwiba ntakongere kwiba. Aravuga ati ntakongere kwiba rwose, mumbabarire ntimukabikore. Ati ahubwo mwebwe mukoresha amaboko yanyu, ndabahugurira gukora. Niba uri umukene, ntukibe amafaranga yo gukora, ntukibe muri banki, ntukibe amafaranga, ahubwo cyangwa wa mugani abangaba nta kazi bagira gukora. Aravuga ati ahubwo mukoresha amaboko yanyu kugira ngo mubone n'ibyo mufashisha abakene. Birashoboka ko ahangaha iki gihe aba bakristo batari bafite akazi dukurikije amagambo yanditse. Biragaragara ko nta kazi bari bafite. Aravuga ati ntimukibe, ahubwo nimukoresha amaboko yanyu mubone mbese n'icyo mufashisha abakene. Iri jambo ni ukuvuga ngo ni ijambo riteye isoni, ni ibintu biteye isoni. Nawe yarakomeza akababwira ati rwose ijambo ntirikave mu kanwa kanyu, riteye isoni, ntihakagire ikintu muvuga giteye isoni. Ahubwo uko mubonye uburyo mujye muvugana, muganira ibyiza gusa, mujye muganira ibintu byo gukomezanya, mujye muganira ibintu byo kungurana, mujye muganira ijambo rizahesha abandi umugisha. Niko yababwiraga. Hari igihe bene data tujya tuvuga ibintu bidahesha abantu umugisha. Hari igihe ushobora kuvuga ijambo rishwanyuza mugenzi wawe. Hari igihe ushobora gusura umuntu ukagenda ukamubwira kumubwira iby'abandi, uwo nta mugisha urimo. Abantu b'Imana niduhura tujye tuganira ijambo ry'Imana nk'uku, tubwirane zaburi n'indirimbo, tubwirane ubuhamya. Hari ibyiza byinshi cyane twabwirana, twafashanya. Izi nizo mpuguro Pawulo yahaga abo muri Efeso, abakristo baho. Muvuga ibintu bitubaka kuki? Mujye mubwirana ibintu ijambo ritanga umugisha. Ntukajye ugenda ugiye kuvuga runaka, ahubwo tanga umugisha kandi umusengerane. Imana ishimwe cyane, Imana idufashe. Ku murongo wa 31 muri iki gitabo cyo muri Efeso, urwandiko Pawulo yabandikiye, yarakomeje arabahugura, arababwira ati gusharira kose n'uburakari n'umujinya no gutukana hamwe n'igomwa byose bibavemo. Ijambo gusharira naritinzeho cyane kuko ntabwo naryumvaga neza, ariko nasanze ko umuntu agire icyo kintu cy'ubusharire ni wa muntu ujya wibuka ibintu byamubayeho mu minsi yatambutse, ibintu bikomeye cyane, wabyibuka ukumva uraruriwe. Aho hantu ujya uhagera mwene da, ukumva urabihiwe, ukumva uraruriwe, isura yawe igahinduka, ukumva uraruriwe, urashaririwe. Ibyo bintu bibaho pe. Iyo wibutse umuntu waguhemukiye mu minsi yatambutse uri n'umuntu w'Imana, njye bijya bimbaho neza, ngasharirirwa nkumva yewe we. Aha rero Pawulo yavuze ati mw'Abanyefeso mwe, gusharira kose n'uburakari n'umujinya no gutukana hamwe n'igomwa byose bibavemo. Natwe rero dusenge dusaba Imana ngo gusharirwa kose, ntukibuke umuntu waguhemukiye. Ushobora kumwibuka ugasharirirwa ukumva wamushwanyoza. Ibyo bibaho rwose, mumbabare niba bitakubaho, Yesu ashimwe. Njye bijya bimbaho cyane, nkumva ndabihiwe, nkumva ndashaririwe, nkumva ndibutse, ariko icyo ni ikintu kibi cyane. Ngo bituvemo, turasenga ngo bituvemo. Nanjye mu nsengere, gusharirirwa kose n'uburakari n'umujinya no gutukana hamwe n'igomwa byose bituvemo, kuko bijya bitubaho. Reka nsoze ndeba amagambo meza cyane Pawulo yasoresheje kino gice abwira Abanyefeso. Hari ku murongo wa 32 yaravuze ati mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yabababariye muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Iri niryo jambo nsorejeho. Ibindi navuze ni amagambo arura akomeye, ariko atubamo, ntabwo twayirengagiza. Aba mu itorero, ibi navuze ushatse waza kubisubiramo. Aba mu itorero natwe niko bigenda, umuntu ku giti cye, aba mu ngo z'abantu b'Imana, aba mu baturanyi, aba ku kazi, mu bantu bakijijwe. Ntabwo mbeshya, ijambo ry'Imana ntiribeshya. Ni ijambo ry'Imana, ntabwo ari iryanjye, ni iby'ukuri bitubamo. Ariko rero hari ijambo ryiza cyane
tugirirane neza bene da, tugirirane imbabazi, tubabarirane ibyaha nk'uko Imana yatubabariye muri Yesu Kristo. Reka dusenge. Mana, turagushimye cyane kubw'ijambo ryawe, ndagushimye ko ari wowe utubabarira, ndagushimye Mana ko utugirira neza, ndagushimye ko waduhaye Yesu Kristo umwana wawe. Haleluya, ndagushimye ko Yesu Kristo yaje kugira ngo tubabarwe ibyaha. Niyo mpamvu dufashe uyu mwanya dusabira abaduhemukiye kugira ngo nabo bababarire, natwe tubabarire. Turasabye kugira ngo batarakizwa bakizwe uyu munsi wa none, bagirire ubuntu nk'uko twabugiriwe. Haleluya. Dusabiye abarwayi, ndasabira abarwayi, ndasabira inshuti zanjye zirwaye, inshuti zanjye zifite abavandimwe barwaye, hari benshi barwaye umunsi wa none. Turasabye ndinginze ngurwaye hano kuri Pure Gold TV uri kumvira ijambo, mu bo dufatanya umukize Mana, umukirize umuvandimwe. Turabikizeye ko harimo gukiza muri Yesu Kristo. Ndagushimye Mana, ukize imitima yacu cyane cyane ibabaye, imitima yacu igirurirwa, imitima yacu ijya yangana, imitima yacu itababarira mu buryo bworoshye, tujya dusharirirwa. Ariko ndasabye ngo udukize aho hantu, udukize. Ntabwo ari uburwayi gusa, hari n'igihe uburwayi bituruka kuri uwo mutima utababarira, gusharirirwa kugatuma umuntu arwara igifu, urwara umutwe. Ndasabye Mana ngo udukize mu by'umubiri, mu by'umwuka, mu by'ubugingo byose. Ndagushima ko tugize bazima, byose bisabye mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Bene data, iri jambo ribaye rirerire, ariko ribaye rirerire kuko Imana yashatse kutuganiriza kuri iri jambo rikomeye, kandi ngo tubabarire bene data, tubabarire abantu b'Imana baduhemukiye. Barahari bitwa abantu b'Imana, tubabarire, tubabarirane. Imana ikomeze ikugirire neza. Tuzakomeza ubutaha. Nkwifurije umunsi mwiza kuri uyu munsi wo kuwa 4 itariki ya 9 z'ukwa 11 2023. Ndababwira nti ndabakunda mwese, turi kumwe muri Yesu. Reka tubabarirane, dukundane, ibintu bibe bishya.